Jyana n'ubu nanjye namubyasha miliyoni y'abana. Ubwo se niwe wamuteye inda wenyine? Miliyoni yose? Genda, ntabwo naba nyikujyanye, reka reka. Urenga gusha. Ewana, turakaze kabisa. Let's go, let's go. Ese ko mbona useka, ubifata ute? Ibaze iyo foto ahuye na Neri Ngabo. Neri Ngabo, where are you? Nibyo ashoboka gusa njye nk'umufana ndatarahinga kuri cano simburaho ho nagahezo kuri sabusini nzamo, ahubwo nzamo na Eri wanjye nzamo hakumutima kuko njye ndamufana. You are lying like William. Naramubuze ngaze muha agacezi ngo namihezo. Alo Juno. Harya ntabwo bavuze ko Neri Ngabo aba i Kigali? Ngo nihaba mwamuburiye he kandi aba i Kigali? Simetike sishoni. Ndawachikotwe kitaje gushoma icongereza cyangwa nagucisha abandi bishe washohoje toka nubwo mba ndi hano kuri televiziyo mba ndi kubikurikirana wenda guteja mwarimu. Kandi nawe. Urakura amenyo ushuka ubuganga wiji ko kameje gusha. Alo Mikweje, ubundi ako kagabo gashaka iki? Kumbaza nanjye sinzi icyo gashaka. Wakamaye se tukavugana? Reka nkaguhe mwivuganire. Ubundi wakagabo we, bite byawe? Urashaka icyanga? Banshakire kiriya gisambo kubera tubaha amafaranga y'umutekano. Ikibazo gihagaze gute muri rusange kugira ngo ako kagabo kaze guteza umutekano muke aho ngaho? Babarira umbwire ukuntu ibibazo bimeze, kuko niwe mba nizeye gusa igihe abo bantu bose ngo bayobore. Ugomba kumbwira rero ibyo bibazo ukuntu byatangiye mbere y'uko ako kagabo kaza gutesha umutwe aho ngaho. Byari byabanje kugenda gute? Ngo cyari kiri mu nzira kigenda cyazazamye wa mwana ureshya n'ifuni ihambibwa bita Misaga, abakiriye urunagita munsi y'umuhanda abacyaza igikapu cy'amafaranga, none cyazazamye kiri gutesha umutwe umutekano. Nanjye ntumaze ukuntu turi bukigende, nimba turi bugifate tugahita rwabayanga kikabwatarara, ahubwo mbona amaherezo y'umuntu ari ukukibwataraza, nta kindi. Ubwo n'ubundi tugomba kukibwataraza. None se urumva umuntu yagikorera iki? Nta kindi, ahubwo nkuriraho phone, reka no kunesha umutwe ngira ibyo nikorera. Mbona aha mushake mukice, ntacyo bimbwiye. Ubu wasanga aricyo cyongeye kikampamagara, dore ko wagira ngo ubundi sha bite byawe? Amatwi yawe ntabwo yumva yavuniyemo ibiti bikwasi ku buryo nkubwira ntiwumve? Kabiri kangahe nkubwiye ngo ntabwo nkubwiye ngo nkureho telefone, aribyo ndi gukora, nimbirangiza ubone kumpamagara. Hari ikindi? Ubundi ufite ikibazo kingana ute ku buryo wanesha umutwe mu byo ndi gukora? Erega bose noneho byarengereye, bigeze n'aho atangiye kurwana n'umutekano. Dore bamukubise uruna, bayikubise hasi, nibwo ari kuzanzamuka. Ntabwo ubonyeho kavidewo mwohereje aho ngaho? Wapi, ntabwo nkabonye. Oya, manuka neza, manuka gake gake urahita ukabona. Sa nk'usubira inyuma muri message zose nakohereje, urahita ukabona rwose. Ahubwo gira utabare hakiri kare uyu muntu batamutwicana kandi atuye umudugudu wacu bakaza kumutubaza. Okay, reka cyangwa ukuntu nabigenza nta kibazo. Gusa ubu kuko ngewe ibintu byo kuyobora umudugudu rero ngiye kubivamo, njye kwibera umusirikare, ibintu bigira inzira. Kanze ndebe, kambanze ndebe ako kavidewo ndebe ko nakabona. Uyu nguyu mbona wagira ngo bamukubitiye mu kinya bamuteruye se? Nako ngako nawe, reba ukuntu bakageze, bagakubise nk'akabwana bagacuritse. So mana yanjye, ibi ni ibiki koko? Reka nkwereke rero, nta kindi cyabidufasha mu byegeye guhamagara kuri RIB we. Nako nari nibagiye kumubaza. Reka mubaze basi ko hari amashusho yemeza neza ko bamwatse ayo mafaranga. Mubaze nimba hari amashusho baba bigeze bafata bari kumwaka ayo mafaranga, menye neza n'aho uwo muntu yavaga n'aho yajyaga. Kamubaze nimba bafashe ayo mashusho. Bitabaye ibyo ndahita mbirukana mu kazi bose, nta bintu byinshi. Kuyeho telefone se? Alo? Alo boss. Bosi ni so wawe ubyarwa na Bosco wo kwa Bosi Suvi Gahanga, ari wakusanye mu kazi akaba ari usigaye uguhemba. Yewe, wari wabona nguhemba cyangwa ndabakuriye? Kuba nitwa Fande wanyu bivuze yuko ari njyewe ubahemba? Toka wayamureba, ntabwo ibyo ngibyo ngiye mbikora. Ahubwo tega ibikobo kuba neza wumva icyo nkubwira. Kafani, impamvu nkubaha nuko ngufata nka bogisa ntambara, nta kindi cyatuma nguha icyubahiro rwose. Ariko sha, ubundi ni njyewe uri kubwira gutyo? Ubundi umuntu muri kuvugana waba umuzi cyangwa ntabwo umuzi? Ibyo tubireke nako, ahubwo nyohereza ka kavidewo ka wa muturage mwamufashe, noneho mbone uko nyine mukurikirane ikibazo cyiwe kive mu nzira, kugira ngo uriya mwaka utaha batazanga kuntora bitewe namwe. Reka. Kohereze nta kibazo. None se ubu uvugishije ukuri, uyu ni umuntu ugenda gutya ufite umuvuduko ungana uku, cyane The Flash waje mu Rwanda, ahubwo mukaba mwabitiranyije? None se wowe urabiyobewe ko ari cya gisambo bita Misago kireshya n'ifuni ihamba imbwa, kigendera mu muyaga? None se kuki mutagifashe? Mwebwe mwari muri gukora iki gusa? Ikigo, vanaho telefone. Hello, hello, bakunzi banjye, ntuzacikwe n'akandi gace ka kabiri nimba uzi ko ukeneye kumenya uko uyu muturage ikibazo cye cyaje kurangira. Ciao ciao, ndabakunda cyane. Don't forget subscribe please. I'm G-Bo.